kwiyegura Imana rero byatumye numva ndi umuvandimwe w'abantu bose, ndi umubyeyi w'abantu bose. Yewe nari gushaka umugatolika bamubaza se kuri umurokore kuki usinda aturumva nyine ati yarananiye ndari urumva rero yuko abantu bakomeye ku madini ariko ntibanakijijwe mu by'ukuri. Niba uri umuporoso ukavuga ko kunywa inzoga ari icyaha wagombye kuzireka, icana n'umuntu mukaganira mukagendana hariho na kandi hari n'abajya bavuga ati bakundaniye aho ngaho kuri Instagram cyangwa hehe ubukwe bwaza umugabo akaza yamubona ati reka dati suyu suyu nakunze. Izina ry'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu, amen. Turagushimiye Nyagasani, tugushimiye urukundo rwawe wakunze isi ukohereza umwana wawe w'ikinege kugira ngo aze kuyicungura. Muri iyi minsi turi mu byishimo bya Pasika, aho tuzirikana urwo rukundo rwatumye agera ku musaraba, turamushimira ko yatwitangiye, tukamushimira ko twamumenye, tukamutura n'abatamuzi kugira ngo babone ibyo byishimo by'umucunguzi. Kandi izuka rya Pasika ritubere imbaraga twese zo kuba abagabo bo guhamya ukwemera kwacu. Ngwino rero no muri aka kanya uduhe umugisha wawe, uduhe urumuri rwawe, kandi ubihe n'abaduteze amatwi bose kugira ngo ijambo ryawe rishinge imizi muri bo. Turabigusabye Nyagasani Yesu, wubaho ugategeka iteka ryose, amen. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Kuka mu bana batatu nkaba ndi imfura, nkakurikirwa n'umuhungu, nkakurikirwa n'umukobwa wa bucura, ariko udusigaye turi babiri. Ngize amahirwe yo kuvukira mu muryango w'abakristu, nkaba naravukiye ijari, ubu ni muri mu karere ka Gasabo. Jenoside ariko yabaye twarimutse, twaragiye gutura muri Nyarugenge, hanyuma nize amashuri ya primeri niga ya segonderi. Segonderi nayize muri Apakope igice kimwe, ikindi gikomereza ku Rwamagana muri Groupe Scolaire Saint Aloys. Hanyuma rero ndangiza amashuri ya secondaire muri 1992, hanyuma ndakora nkora imyaka ibiri yuzuye. Nakoze muri Ministeri y'abakozi ba Leta, icyo gihe kera yitwaga MINIFOP, Ministeri de la Fonction Publique. Hanyuma muri 1994 mu kwezi kwa cumi njya kwiyegurira Imana. Nasezeranye mu babikira mu 1997, hashize imyaka 26. Hanyuma nkora ubutumwa, urebye ubutumwa nakoze mu babikira ni ubutumwa bujyanye n'uburezi gusa. Nakoze mu mashuri kuva 1997 kugeza uyu munsi wa none. Si ndi umuyobozi w'iri shuri rya College Saint Bernard. Kuba umugore nyine nkabyara abana, nkashaka akazi, nkiga, nkarangiza, nkakora, nkashaka umugabo, nkabyara abana benshi. Nakundaga abana cyane ariko n'ubu ndabakunda, ariko numvaga nzabyara abana benshi nkaba umugore, gusa nkashaka umuntu w'umukristu tuzubaka urugo rushingiye ku bukristu. Kuko nakuze mbona imiryango isenga, nkabona ko abantu basengana bashobora kwicara hamwe bakumvikana bakajya inama n'ababyeyi banjye. Nakuze mbona bajya inama n'umuryango wanjye, harimo abantu benshi bubatse ingo nziza. Ibya divorce byari bitaratera cyane, ku buryo rero nakundaga umuryango. Ubwo rero nakuze mfite inzozi zo kuzakora akazi, numvaga nziga nkakora business cyangwa se nkakora akazi k'ubwarimu, kuko iyo gihe niko kabonekaga ku bantu benshi. Ubwo rero ariko nkumva nzubaka n'urugo.
kubera ko iwacu bari abakristu nagize amahirwe menya Yezu nkiri mutoya navuga ko guhura na Yezu ku giti cyanjye nahuye nawe niga mu wa gatano primaire kuko niho nagiye mu ikoraniro ry'abasenga iyo bita groupe charismatique bituma mpura na Yezu ariko mu byukuri ntago nahise ntekereza kwiha Imana icyo gihe narasengaga nakoraga ibikorwa byiza ariko numvaga nzashaka umugabo nakundaga n'abana cyane numva nzabyara abana benshi ariko n'undi Imana yarabampaye mu bundi buryo hanyuma rero muri 92 nibwo mu byukuri nafashe icyemezo cyo kwiyegurira Imana narasengaga naje rero gusengera umuhamagaro uziko icyo gihe twebwe nta mahirwe cyo gihe twari dufite yo kwiga kaminuza umuntu yigaga secondaire nyine bikaba birangiye ni bake babonaga amahirwe kwiga kaminuza ubwo rero nukubaye iyo myaka 21-22 wabaga nyine utanye no gutekereza kumuhamagara kuzashaka umugabo cyangwa se watanye no kukubaza izina hanyuma rero nanjye nibwo nafashe igihe cyo gusenga sengera umuhamagaro numva kumuhamagara wange rukwiyegurira Imana mfata rero icyemezo abenshi babyakiriye nabi kubera ko abantu bafite imyumvire itari yo kumva ko umuntu ajya kwiha Imana kubera yenda abuze uko agira yabuze se umugabo cyangwa umugore cyangwa se yabuze akazi mbese agiye nko gushaka imibereho cyangwa se abandi bakumva wenda hajyayo umuntu wagumiwe wabuze umugabo cyangwa se abasore banze bahemukiye ariko ntago ari byo kuko unagiye kubera iyo mpamvu ntabwo wagera kuri nkunzwe nta kibazo muri byo maze kuvuga nari mfite urumva rero hari bakeya bo mu muryango babyumvaga ariko hari n'abandi batabyumvaga ariko noneho muri 94 ho urumva hari nyuma ya genocide yakorewe abatutsi byari mu gihe kibi abantu bireba bihugiyeho bafite agahinda kuvuga rero ngo ugiye kwiha Imana byari nka sakirirego byari nka sakirirego kubwira ati dore abantu barapfuye urajya gukora iki hari n'abandi bantu yenda bakoze nabi biyeguriye Imana kuvuga ati dore n'undi nawo ni kimwe n'abandi bose urajya hehe ariko iyi Imana iguhamagara iguha imbaraga muri ibyo byose iguha imbaraga ukumva nta kibazo ufite cyo kujya kwiyegurira Imana intambara ya mbere ni ukumva abantu batakumva wibaza uti se ibintu ngiyemo ni iby'abasazi se ibintu ngiyemo nzabishobora se ni ntabishobora wenda barambujije nkanga bizagenda gute base bazanyakira ese bazumva ko wenda nihangishijeho cyangwa se bazumva ko nigerejeho kubera ko urumva kwiha Imana nta muntu wabyishoboza ni imbaraga z'Imana hari igihe abantu bakubwira bati n'ubundi bizakunanira numva nkanjye nabaga nari umuntu wabaye i Kigali bambwiye ati n'ubundi umwana w'i Kigali ntagashaka kwiha Imana bizakunanira bakagutega iminsi numva ari ukibaza uti se nibinanira bari abantu nzabakizwa n'iki ariko ukabitura Imana ukavuga uti nyagasani ibyo byose ndumva ntagiye mu buryo bwo kwishimisha ndumva ntagiye mu buryo wenda bwo guhunga ntacyo mpunze kuko nahungaga ngiye kugushaka buriya rero iyo ushaka Imana niyo igushaka mbere navuga rero ngo ibyo byose byari imbogamizi Imana yabikuyeho ntago navuga ngo nabigezeho 100% ariko yaramfashije n'ubu ndacyabigerageza abasore bari bahari benshi benshi urumva iyo umuntu ari umukobwa abari ku isoko nyine abantu baramubaza amazina ari benshi hari abo wumva ugahita unabahakanira utaranatekereza hari n'abo wumva nyine nawe ukunze ariko gahoro gahoro uko umuntu agenda asenga ibintu nyine bikagenda bijya ku murongo ariko hari abo nyine byansabye imbaraga z'Imana kugira ngo ndekure ubwo rero ariko narasenze numva umuhamagaro wanjye ni uko mbabwira oya nkabwira ko nshaka kwiha Imana ngira ngo ujye ubona
n'abantu bajya kwiha Imana bakabivamo abantu babumva bigishoboka ariko iyo wowe ufite determination uzi ibyo urimo ugenda usobanurira abantu iby'umuhamagaro wawe kandi n'abantu bakakubona nyine bakabona koko uri serious utajarajara ugenda nibyo byanduhije kurusha ndimo kuko urumva nari nyine umukobwa mutoya navuga ngo n'abantu barankundaga ku buryo guhaguruka ngo ngende mfata icyemezo byaranduhije cyane ariko ngezeyo na miyaga yindi nigeze nongera guhana nayo yo kuvanga ndashidikanya oya numvise ari mu mwanya wanjye. Kintu nize nuko umuntu yiha Imana atari kubera we ubwe wiha Imana kugira ngo ufashe abandi wiha Imana kugira ngo witangire ubutumwa bwa Kiliziya buriya imwe mu mpamvu yatumye mpitamo kwiha Imana nuko umuntu abari abafite umwanya navuga w'ingoma y'Imana kurusha yenda ko umuntu yagira urugo rwe kuko icyo gihe ubanza kwita ku rugo rwawe ukita ku bana bawe ukita ku muryango wawe ariko iyo wiyeguriye Imana uvuga ngo uri free ushobora gutumwa aho umuryango gutumye aho Kiliziya igutumye ikindi witangira abantu bose utarobanura kwiyegurira Imana rero byatumye numva ndi umuvandimwe w'abantu bose ndi umubyeyi w'abantu bose kuko uwihaye Imana bari n'umubyeyi abashobora kwakira abantu banyuranye bafite ingorane niyo tagira icyabaho ariko akabaho uwo mutima akabasabira buriya n'ubutumwa bwacu bwa mbere ni ugusabira abantu tukabasabira tukabahuza n'Imana tukabigisha tukababa hafi kuko buriya mwiyogeza butumwa no kuba hafi umuntu ufite ibibazo ni ikintu gikomeye kumuba hafi kumutega amatwi se kumugira inama iyo yagusabye ubwo rero kwiyegura Imana mu byukuri nayibonyemo igisubizo cy'ibyo niyumvagamo mu mutima ku buryo numva mbyishimiye. Geko nakuriye mu ikoraniro ryitwa charismatic buriya mu charismatic abamo ivuga butumwa cyangwa se yogeza butumwa tuhaya kwigisha mu makoraniro niba ngiye nasengera mu ikoraniro ryo muri paroisse ya Sainte Famille tukaya kwigisha mu Gatsata ijari Masaka n'ahandi mgeze no mu ishuri rero muri secondaire nabwo nabaye muri groupe charismatic nabaye n'umuyobozi iyo rero uri umuyobozi hari ibyo bitagushishikaza ibyo umuyobozi wese muri groupe de prière arabikora ariko byagiye binkuramo nyuma naje no gusengera muri communauté ya Emmanuel naho bagira ikintu gikomeye cyogeza butumwa twajyaga rero tujya gusura abantu n'abarwaye na sehashika tukabigisha cyangwa se abana bigira amasakramentu n'ibindi ubwo urumva mu byukuri navuga ngo nijiye muri kuva mfite n'ubundi iyo nyota yo kwigisha abantu hanyuma rero maze gusezerana ariko nyuma ya genocide gatoya nyisezerana mu mezi 97 urumva nayisengeye mu burezi ariko nkora n'umurimo wo gufasha abantu akijya abantu barafite ibikomere byinshi bijyanye na genocide yakorewe abatutsi hanyuma dutangira gufasha abantu nakuranye cyane n'urubyiruko rwigaga icyo gihe muri kiste kashi dufasha abantu gukira ibikomere byo ku mutima muri communauté Emmanuel nawo twarafatanyaga no muri Kiliziya hari za initiative zinyuranye zifasha abantu gukira ku mutima muziko habaye na synode nyirisitu mu mwaka w'2000 ibyo byose rero nagize amahirwe yo kubikoramo
ariko noneho nk'umuntu wabaye mu magroupe de priere hari n'ubundi abantu bampamagaraga bari muri za groupe de priere zinyuranye nkajya kubaha ibiganiro nkajya kubafasha se cyangwa se n'abantu ku giti cyabo bakeneye gukora urugendo rwo gukira ku mutima nabo bakabaza kundeba tukaganira ubwo rero nyuma yaho muri 2012 nibwo nashinze umuryango witwa Family Esperance ni umuryango ufasha ingo ufasha urubyiruko ufasha ababyeyi bibana naho rero navuga ngo naho hambereye inzira iyo geza butumwa kuva 2012 navuga ngo nashyize imbaraga nyinshi mu bijyanye n'umuryango ariko ababipi gatulika bari baransabye n'undi gufasha urubyiruko nk'umujyanama kugeza n'ubu ndacyabikora ariko noneho no muri komisiyo y'umuryango muri Kiziya Gatulika naho ndumwe mu bagize komisiyo y'umuryango ku rwego rw'igihugu ibyo byose ro byagiye bituma nkora ubutumwa bunyuranye haba mu rubyiruko haba mu muryango bigatuma no murana abantu benshi banyuranye kandi mu byukuri ijambo ry'Imana riba rikeneye kuvugwa uko byagenda kose haba rero mu bana turera hano ku ishuri haba se mu bakristo basanzwe hose ubutumwa ndabukora ariko kubijyanye n'imbuga nkoranyambaga nabitangiye cyane muri 2016 bitanga umusaruro ukomeye cyane bitanga umusaruro ukomeye kuko icya mbere nk'ubu hari abantu wenda urabona ndi hani kansi kuba najya muri Amerika birakomeye cyangwa si Burayi cyangwa ahandi mu Bushinwa ariko nkoresheje ikoranabuhanga nshobora kugera kuri abo bantu nkumva njye mbifata nk'uburyo Imana yaduhaye bwo kwamamaza inkuru nziza birumvikana umuntu agomba kubigeramo ubushishozi ukagira umwanya wo gusenga ukagira umwanya wo gukoresha iryo koranabuhanga kandi ukamenya n'ibyo ureba ibyo ari byo ibyo ndeba ibyo mvuga ni ibihe hanyuma rero bidufasha kugera ku bantu benshi nk'urubyiruko hari abatagera mu kiliziya njyewe njya kubitangira navanga se ko hari abantu benshi bazaga no kundeba bamwe ariko batagera mu kiliziya cyangwa mu nsengero ariko aho ngaho ku ikoranabuhanga bahagera hari abantu birirwa kuri YouTube cyangwa se bajya kuri Facebook ariko batagera mu kiliziya abo bantu twabageraho gute twebwe muri Kiziya Gatulika kiliziya ivuga ko dushobora gukoresha iryo koranabuhanga ariko tukarikoresha neza mu buryo bujyanye n'uko Imana ituyobora ubwo rero njyewe nago ndi mu bashyigikiye ko ritera ibyaha iyo rawo byifitemo ariko iyo ufite intego yo kubikoresha ukora icyiza rwose birashoboka cyane nge byaramfashije nko muri covid ntago twasohokaga ariko hari ibiganiro byinshi nakoze muri icyo gihe byo gufasha abantu hamwe nabo dusengana kugira ngo abantu batiheba twafashije abantu benshi cyangwa se no mu zindi nyigisho hari abantu baba bari kure cyangwa se afite n'akazi kadatuma basenga fata wenda nk'umusirikare uri mu ishyamba cyangwa se umuntu uri kwa muganga urwaje umuntu cyangwa se umuntu uri muri gereza buriya bari abantu bose bibageraho cyambere no gushishoza kuko nyine iyo utabikoresheje neza ushaka kubigwamo kuko hari nabirirwa boherezanya ibintu bibi amashusho mabi ubusambanyi umwe bukorerwa ku ikoranabuhanga ububeshyi ubujura ibyo byose turabibona rero urubyiruko rugomba gushishoza ukamenya ni ryari nkoresha iri koranabuhanga ni gute ese ni ibiki ndeba ese ni ibiki numva umuntu akagira choice zo kumenya ibimufasha
mu buzima bwe uko ari n'igihe tureba ibintu cyangwa tukumva ibintu mu by'ukuri bitagize icyo bitumariye ahubwo bitujyana mu mwobo mu rupfu rero buriya ikoranabuhanga umuntu agomba guhitamo ibyo areba nibyo yumva kuko burya nta cyaha umuntu agwamo atabanje navuga ngo kugihinga akagihingira akagishyiramo ifumbire akazagira yagikora niba ugutwi kwawe kumvise ni ukuvuga ngo kurashyira iki kurashyira ijisho kurashyira izindi ngingo z'umubiri ni ukuvuga rero twagombye kureba ni ibiki numva ni ibiki ndeba ni ibihe bintu binkurura hanyuma ibyo bigukurura ukareba niba bitakujyana muri rwa rupfu hanyuma ugahitamo ikindi cya kabiri ni ukugira umwanya ubikoramo ntibigutwara umwanya wose w'ubuzima bwawe kuko mu by'ukuri nubwo umuntu aba akora iyo mirimo ariko hari n'ibindi mirimo aba ashinzwe hari akazi gasanzwe uba ugomba rero kugira icyo nakwita time management ni gute mbikoresha kuko ntiwabura umwanya wo gusenga uri kuri YouTube gusa ugomba kugira umwanya wo gusenga ukagira umwanya wo gukora kugira umwanya wo kuruhuka urubyiruko rwinshi rukoresha ibyo bintu mu masaha atariyo ugasanga nk'umuntu araye ku ikoranabuhanga mu gitondo ameze gute arazengerezwa kubera ko ntiyasinziriye niba ari bujye ku kazi ari bukici kubera ko ataruhutse ugasanga cyangwa se niba agiye ku meza afite telefoni arimo ararebaho buriya hariho ibintu abantu bagomba kumenya gushyira mu mwanya wabyo ikoranabuhanga risenya n'ingo z'abashakanye kubera ko abantu ntibakiganira ntibakivugana uvugana n'umuntu afite telefoni ariho yitaba ukasanga rero icyo nakwita relation zigenda zitakaza uburyohe kubera ikoranabuhanga rikoreshwa nabi mwumva rero ni byiza kurikoresha ariko ukanarikoresha mu buryo bukwiriye burya rero kubaka urugo ntabwo ari ikimero gusa ntabwo ari ikimero gusa ubusanzwe abantu bagiye kubaka urugo bagomba kumenyana bihagije kuko ntabwo kuba namenyeye umuntu kuri interinete ntabwo bihagije na gahoro n'ababikora rwose ndabaca intege kuko mu by'ukuri kumenya umuntu biragoye ariko niba umuntu mumenye bishobora gutangirira aho ngaho ntacyo bitwaye ariko bikagira ubundi buryo abantu bamenyana kurushaho kuko kumenya umuntu biragoye ese ubwo iryo koranabuhanga bazasurana azamenya umuryango avukamo urabizi ashobora no kuba yashatse inzu nziza yicaramo atahani iwanjye yamuhakanya gute ko atariwe ariko niba yaraje bakabonana bakagendana umwaka umwe ugashira azamenya ko atariwe rero mwumva ni byiza ariko nibihagije kandi mu by'ukuri burya kumenyana ni ikintu gikomeye ni imwe muri kriteriya zizatuma n'urugo rukomera uburo dusigaye dufite abantu bashyingirwa atazi niba n'umugabo bagiye gushyingirwa afite se cyangwa afite nyina wamaze ati ntabwo nabimubajije mva nawe none se ntuzi sobukwe ntuzi nyokobukwe ntuzi waba w'umuhungu ubwo se wavuga ngo cyangwa iwaba w'umukobwa nta kintu ubuzi mu by'ukuri ntuzi niba afite abavandimwe cyangwa atabafite kandi ibyo byose nimugera mu rugo bizabaherekeza kuba afite umuryango cyangwa atawufite bizagira ingaruka ku muryango wanyu rero nkumva ni byiza gukundana rwose kuri interinete bigezweho ariko ni bike cyane ni bito cyane abantu bagomba gushaka ubundi buryo bwo kumenyana ukicarana n'umuntu mukaganira mukagendana hariho na kandi hari n'abajya bavuga ati bakundaniye aho ngaho kuri Instagram cyangwa hehe ubukwe bwaza umugabo akaza yamubona ati reka dati suyu nakunze akamwanga nagiye mbyumva urumva yaramukundaga yenda ashaka kuba yicaye ahantu hamugira mwiza cyane kandi undi yaza agasanga siwe rero numva ni byiza ko abantu bumva ko gushyingirwa ni ikintu gikomeye gisaba contact gisaba ko abantu bicarana face to face bakaganira
bagasangira bakaganira ibitekerezo bakagira n'ubuzima umukobwa akajya gusura iwabo w'umuhungu akamenya abavandimwe be akamenya inshuti ze n'umuhungu akamenya ibyo ku mukobwa ni ibintu by'ingenzi cyane kuko burya urugo ntago abantu bazarutereka mu giti hejuru urumva urugo ruri muri societe niba ruri muri societe rero mvango hari na environment y'urugo hari umuryango rero mugari cyangwa mutoya abo bantu bose bagomba kumenya ko kanaka na nyina kanaka bagiye gukora ubukwe ndetse bakanabwica hanyuma ariko kuvuga ngo nkundanye n'umuntu kuri internete namukunze numvise ubuzima bwanjye bwose ngiye kumuha ibyo namaranga mutima kana maranga mutima nago yiba ku rugo ibyo biruhije kubivuga kuko buri abantu ntago bari macuwa ku rugero rungana ariko ngiye nkurikije experience nabonye nagira inama abakobwa kwiga nibura bakarangiza kaminuza ikiciro cya mbere nibura imyaka itatu cyangwa ine muri kaminuza byibuze kuko umuntu w'imyaka 22, 21 ese abafite ibikenewe byose kugira ngo ajye kubaka rwa rugo kuko ntago ari ikibazo cyo cya kurusi nta nubwo ari competition oya ni ikibazo cyo kuba umuntu ari macu avuga ati nzi ibyo ngiyemo wowe si urebye umuntu w'imyaka 20, 21 ubona koko afite imbaraga zo guhangana n'ibibazo rugo ruhura nabyo wenda ashobora kuba bifite kubera ukuntu yarezwe ariko nanone niba uri umukobwa ukaba ugiye gushyingirwa urangije secondaire n'urugero cyangwa utararangiza kaminuza wize umwaka wa mbere wa kaminuza utwaye inda ugomba kubyara umwana urumva umuntu wiga ari umugore afite umwana yonsa n'akazi ntago bimworohera ariko urirukanyishwa n'iki warangije amashuri yawe nushaka uzarangize na PhD ngiye numva nta myaka iriho yavuga ngo umuntu yarize akarangiza niba uzamukunda azaboneka kuko uriya muntu wese abafite ubi no kwiruka cyane hari igihe bitera gufata icyo ubonye kavuga uti reka ndangeje imyaka 25 ndagumiwe cyangwa se umusore uje na wa undi wo mu muhanda ukamufata ngo gukora ko wagize imyaka myinshi ariko ntago ari byo gushyingirwa ni umushinga abantu bagombye kubanza gutekerezaho ukareba ese uburyo mfite uburyo bwo gushyingirwa nkazatunga urugo ukareba niba ufite akazi ukareba niba warize ukareba niba uri macuwa ushaka kurera abana ukagira icyo ubaha ukagira icyo ubamarira ubwo rero numva nta myaka navuga ngo iyi ngiyi ariko rwose nta no kwirukankishwa n'imyaka cyane ngo abantu birukanke batazi naho bajya kuko usanga abantu basigaye bashyingirwa urebe ingo zirimo zisenyuka ubu ngubu nabo bakobwa bagiye bashyingirwa bafite imyaka 20, 21 nabo bahungu bafite imyaka 25 ariko ni n'abantu batagize umwanya uhagije wo gutekereza ku bijyanye n'urugo ari nayo mpamvu twebwe muri Kiliziya Gatolika ubu dusaba abasore n'inkumi nibura kwiga amezi 6 y'umubano kandi no muri leta numvise barabitangiye kubera iki kugira ngo byibuze muri ayo mezi 6 babe bagendana bamenyane niba ari we kuko ega ntibe navuze ko niba ukundanye n'umuntu ushobora kwemeranya n'umuntu uti tuzabana ariko nivuze ko muzabana 100% ushobora kubibona hashize amezi 5 cyangwa mumaze imyaka 2 mugendana ukabona siwe ukamusezeraho iyo rero witwaye neza umusezeraho nta kibazo ufite ariko niba mukundanye ukwezi kumwe kundi kwezi ukabura twite urumva nta nubwo uzarongorwa kubera ko umukunda uzavuga uti nkura mwiso niwe ngira vuba vuba ntabyariri wacu ugahita ushyingirwa huti huti ariko ikibazo ugiye gukemura ni iki nicyo gutwita ntabwo ari icy'urukundo ubundi umuntu agira criteria ze ngiye izanjye byari ugushaka umuntu umugabo mwiza twumvikana tujya inama wize kandi usenga cyane cyane usenga kuko numvaga nifuza urugo rusenga
kuko hari n'abantu baba bafite ibintu bakize ntago mu byukuri ibintu by'ubukungu nta nubwo byazaga mbere njyewe wanjye kuko abantu bashaka kuba bafite ubukungu ariko batumvikana kandi ubukungu burya abantu barabushaka abantu barabushaka twese nta wavukanye ibintu nawe wabifite nta wabivukanye rero iyo abantu bashyize hamwe bagakora batera imbere iyo abantu bakize niyo baba bakize gute batumvikana baba barutwa n'abakene rero nge numvaga nashaka umuntu tuganira tujye inama dusengana tujyana mu butumwa bwa kiriziya tujyana gusenga uzukuru nanga abantu bashakanye umwe ajya gusenga ukwe n'undi agasenga ukwe kabona umwe yicaye hariya undi yicaye hariya rekada nta bameze nk'abataziranye ngewe nari gushaka umugatolika iduhuje tukajya no mu karisimatike cyangwa mu yindi komunote isenga tugasengera nk'uko burya iyo usengera hamwe n'umuntu mbere na mbere mukora mushaka gusangira ubuzima kandi mwemera n'ibintu bimwe biraborohera cyane ikindi cyakabiri burya no kurera abana biraborohera kuko urumva niba umwana afite se usengera muri Restoration Church nyina agasengera mu Madivi urumva umwana azasengeraye uwo mwana azasengeraye ni ukuvuga ngo uwo mwana aba confused umunsi umwe ajyana na se undi munsi akajyana na nyina noneho mu by'ukuri identity ye ni iyihe ntashobora biramugora cyane tujya duhura n'urubyiruko twega abo twigisha hano barabidusangiza rimwe na rimwe mwana akubwira ati njyewe sindi umugatulika sindi umuporoso sinzi uko bimeze urumva rero njyewe wansubiza kuba muto nzashaka umugabo nashaka umugabo dusengera hamwe urumva ariko nkatwe muri famille Esperance twemerana ekumenisme twemera ko abantu bashobora gushakana badahuje idini ariko bisaba kuba macuwa no kubahana bikomeye kuko usanga abenshi buriya rero namaze no kubona ko hari n'abantu batsimbarara ku idini ariko atari n'abakristo kavuga ati njyewe uzaza mu idini ryanjye ariko mu by'ukuri utanasenga yanagera muri iryo dini we akaza agasenga hari kese nigeze guhura nayo muri famille Esperance umugabo yari umugatolika akabwira umugore ati njye sinshobora guhindura idini umugore yari umuporoso ariko umugore niwe mu by'ukuri wapuratikaga cyane yarasengaga pe noneho rero ariko umugabo akavuga ati reka njye n'abana banjye bazabatizwa muri kiza gatolika nanjye sinayivamo barasezeranye babyumva umugore aravuga ati njyewe ngiye kurongorwa n'uyu mugabo ariko nimara gushyingirwa sinzasubira mu bagatolika arabikora koko amaze gushyingirwa yisura mu idini rye ry'abaporoso nyango yari umudivi hanyuma rero ariko hashize igihe batuza kujya tubatumira muri famille Esperance baraza uko tugira inyigisho duha abashakanye zo gufatanya aza kubona ko mu by'ukuri bitarimo kugenda neza abana batabasha kubarera mu nzira ya gikristo umugore w'ubwe niwe waje kunyirebera arambwira ati njyewe ndi umuporoso ariko umuganye ni umugatolika ariko mu by'ukuri nta nubwo ari n'umugatolika nanjye simeze nk'utari umuporoso none rero dufashe dusengere ahantu hamwe hanyuma turebe uko turera abana ndahamagara turaganira bafata icyemezo cyo kuza muri kiliziya gatolika ubu basengera muri famille Esperance barishimye n'abana babo barishimye urumva rero ni ukuvuga ngo hari igihe abantu bakomera ku idini ariko batanasenga njyenge nakira ibibazo ukabona umugabo n'umugore baje kundeba banywa inzoga kandi n'abarokore uyu mugabo wanjye arasinda ukamubaza se kuri umurokore kuki usinda aturumva nyine ati yarananiye ndari urumva rero ko abantu bakomeye ku madini ariko ntibanakijijwe mu by'ukuri niba uri umuporoso ukavuga ko kunywa inzoga ari icyaha wagombye kuzireka ariko usanga dufite ibibazo by'amakimbirane abaporoso abagatulika abapantekote kandi ugasanga mu by'ukuri umuntu agendera ku idini ariko ntabwo yahuye n'imana njyewe ntekereza ko wenda na covid ahari yabigizemo uruhare abantu bumva ko gusengera ku ikoranabuhanga bihagije
cyangwa se hari n'ukuntu abantu bameze bigeze gusa nk'aho baharaye amadini ugasanga umuntu wese ndi muri church umuntu wese mbese utaririmo ukumva uri inyuma y'umurongo ariko nanone ubukristo bugenda bugabanuka abantu bona bakonja ba navuga ngo abantu basigaye basenga ni bakeya abandi barahuzi bahugiye mu mirimo ubona zashuguri zarabaye nyinshi wenda umuntu ntiyatujya no kuvuga ko ari n'ubukene buriya n'ubukene butuma abantu badasenga neza kuko abantu barahangayitse ukabona umuntu aravuze ati wenda ni ntajya gukora ntago ndi buryo ariko rero hakaba rero n'ibintu urabona iburayi ntibagisenga urabona rero isi yabaye nk'umudugudu abantu baragenda akagera iburayi cyangwa se mu bindi bihugu agasanga ntibasenga yaza mu rwanda bati ngendirwa njya gusengera iki nahariya nabonye badasenga kandi bateye imbere abantu bakagenda bagwa ku buryo numva hari impamvu nyinshi hari ubwo bupagani bugenda bwinjira butwinjirana se kibi kagenda twinjirana hari uko abantu bari muri za shuguri hari ubukene n'ibindi zo gihari cyambere nuko abantu bashakana batabitekerejeho bamwe abandi bagashakana kubera inyungu runaka abandi bagashakana batarabyiteguye abandi bagashakana bakina ari nk'umukino tuzi ko harimo nasigaye bakora business akavuga ati giye gukora umushinga w'ubukwe nzabone aho nkuri igishoro hari abantu benshi ro bakinisha gushyingirwa noneho banashyingirwa ntihagire ikindi bakora ngo urugo rwawo rumererwe neza ugasanga ntago umuntu yongeye guharanira indangagaciro ugasanga umuntu mbese arashyingiwe n'ubundi akomeje kwibera nk'umusore wa kera cyangwa inkumi ya kera mu by'ukuri rero gushyingirwa ni ikintu umuntu yitegura ariko n'abantu bakagiha umwanya bakiga bakamenyana bakagirwa inama ab'ubu rero ntago bashaka kugirwa inama bazana invitation bakayana ababyeyi babo batabagishije n'inama umva rero niyo mpamvu ngira ngo imiryango inasenyuka nuko abantu ntibiteguye ntibanakundanye ntibafashe n'igihe hanyuma rero ibyo abantu bahubukiye n'ubundi bigenda bisenyuka uruhare rw'amadini ni runini cyane kuko abantu habaho inyigisho zisa na mitima ariko burya n'abantu hari igihe bareba umuntu runaka bakamusangiza agahinda ke usibye rero ibiganiro habaho n'uburyo bwo guherekeza abahungabanijwe n'ibi bihe turimo nka kiliziya igira uburyo buhoraho bwo guherekeza abo bantu atari no mu cyunamo gusa ariko uburyo buhoraho abantu baherekezwa bagafashwa ndetse ikanagira n'uburyo ishobora gufasha abantu mu buryo bwa materiyeri kuko burya niba umuntu baramwiciye abantu akabura n'aho aba cyangwa akabura icyo arya nabyo biramuhungabanya rero muri pastorali habamo n'icyo kintu cyo kwita ku batishoboye icya mbere ni uguhumuriza abantu muri ibi bihe turimo byo kwibuka no kubabwira ko batagomba kwiheba kuko nta na rimwe kwiheba biba igisubizo kandi kuba imana yaraduhaye ubuzima ni uko yifuza ko tubaho hanyuma nkabwira n'abanyarwanda bose muri rusange ko buri muntu wese aharanira kuba inkingi y'amahoro kubaka amahoro hanyuma rero mu bindi byiciro bindi bisigaye imiryango ibane neza ababyeyi babane neza barera abana neza urubyiruko narwo rwirinde kwiyandarika ibiyobyabwenge ubusambanyi n'ibindi n'izindi ngeso mbi kuko iyo wangije ubuzima bwawe ukiri mutoya mu by'ukuri uba wiyangirije kandi icyo ubiba uyu munsi nicyo uzasarura ejo n'ababyeyi rero n'abasheshe akanguhe babe koko abantu umuntu yajyaho akagisha inama akaruhuka akabona umurongo w'aho akwiye kunyura mbese buri wese mu cyiciro cye afite icyo yakora
kugira ngo ubuzima bube bwiza.